Allo papa, ndebe televiziyo? Irebe ariko ntuyicane. Sha bebe, uri keza nyine nuko nta nyashya. Ku isoko ndahazi aho bazigura, nanjye nzajya kuzigura we. Uno. Gakwe ejo yagutamo agacupa muhungu wanjye. Kuko nubizi ko naretse inzoga koko. Ku isoko. Koko se? Uri hehe se? Ndi hano ku Kijumba bare mwana. Apu ntacyo, reka nze nguhakanire nahageze. Gakwe, ni ryari bavuga ko inka yatetse? Ni igihe aba ariyo yiriwe mu rugo yonyine. Allo, allo Gakwe, amaye pasi y'icyana mwana. Uwaguha keza mwa. Afite ikibuno se mwana? Afite icya cagi gusa. Allo. Halo, murakaza neza kuri polisi. Mufite ikihe kibazo ngo tubafashe? Nyine urumva abakobwa babiri bandwaniye bari gupfa nge ngo barankunda bose ra. None se hagati aho ni ikihe kibazo mufite? Nyine ikibazo umubi niwe watsinze. Allo chéri, ejo narakubeshyaga da, ntabwo wanteye inda. Ngo wa kintu uransubiza itike yanjye, uzi ko nari ngeze Uganda. Chéri, uzi ko nkoze impanuka? Yego mana y'isimizi, nizere ko nyashi ntacyo zibaye nyabo. I love you. I love you na nyuma. I notice. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ah, mukomere mabuja, mba natinze mabuja, ariko mwazaguze imbwa kuko. Tugura indi mbwa gute se kandi uhari? Urashize noneho. Sister, bitese? Ni byiza. Siko numva ufite umunabi uri kunsubiza nabi koko, uvuga neza bite? Ni byiza, ariko ubundi urambaza. Ibyo kukubaza byo ntabwo byabura, ahubwo nyine tegereza ntumbone gutya ngo unsuzugure ngo nuko nicaye hano, nicaye nambaye gutya ngo unsuzugure. Ninkusuzugure se, ninkusuzugura akantu k'agasore kicara ano masaha ku ibuye gute batagusuzugura? Gasore, itonde muko, ntabwo nda gasore, ngende imbogari, imbogari ishimwa n'Imana n'abantu. Ubugize intambara se agasore mwari kuko zambarwa. Umva ariko muko, basi tubyoroshye, wari ubizi se ko ndi boss w'iki gipangu nubwo ubona nicaye hano? Nibyo se koko utabeshye? Ndakubeshyera iki? Sigura urufunguzo rw'iriya modoka irimo hariya se, nayo ni iyanjye, sigaye ikonake. Oya, nyiriya modoka se nayo ni iyawe? Ni iyanjye ariko mu nzozi. Ariko abakobwa muransetsa we, urumva ukuntu nari mbikubwiye ngo ibi byose ni ibyanjye ugahita unshingaho mbere se kutaza kuvuga gutyo, uvuga neza ra. Ariko abakobwa murasetsa we, toka wanshinze. Ariko wareka tukaganira. Oya, toka. Ariko nyine. Wanshinze we, ni ibyanjye ariko nta nubwo twanabisangira batabibonye, toka. Aba ni abakinnyi ba Gakwege ku biraha rwose baba bameze nabi. Inzara wayishyira mu mwana agahita apfa. Yewe wewe. Oh, ni wowe ubibagurisha? Babwire. Bagoye hiti buyirereje. Tubwire ibanga ukoresha muri ibi biraha. Ibi biraha fata ikiganza. Egera hino. Egera hano. Tubwire ibanga ukoresha muri ibi biraha. Tubwire ibanga ukoresha muri ibi biraha. Ibiraha byanjye. Ibirayi byanjye urebye nta birenze, ni ibirayi, agasenda, akunyu, ubundi ukabikaranga mu mavuta meza ya yandi ya usa, amwe ya kera atakiboneka. Yawusa. Ya usa amwe atakiboneka. Gamavuta ga kera, gamavuta ga kera mwa. Na cameraman. Na cameraman, reka ry'ibira. Ibi biraha ngo bikaranze muri gamavuta ga kera ga usa, ga usa. Ah, ni wa. Nizere ko umuntu uri gufata hano ari bwishyure. Aya ni amamesa kagiye, ntabwo nishyura. Shyiraho kamera mwana. Aya mavuta. Washyizeho kamera mwana tugakora. Washyizeho kamera mwana tugakora mwana. Aga mavuta, aga mavuta ni sawa, aga mavuta ni amamesa mwana. Ubusa ibi nibyo twajemo mwana, washyizeho tugakora mwana. Ndeba bibiri unyishyura bibiri. Nk'amazi hano nkubwire Nta kibazo. Ago mazi rero muje muragira. Afite ikibazo cy'amazi. Cameraman yarangije kugira. Tongera gufata ibyo bintu mwana, wambabare, ibi ngibi nibyo.